Pas t'as fait comme dit. Toi et Kuba. Ah, Meze bite boss? Amakuru yawe cyasha. Ni amakuru ni meza cyane. Iragenda se? Yego ko isaso kugenda. Mubonye nari nkukeneye. Reka none unzigi. Uzigi. Ubaye nka mu boss njya duhura akamwa ngo kaze neza mboga zizanye. Nanjye ni nkukorera. Kuko nanjye mbonye ni nk'imboga zizanye. Kuko uburyo ngukeneye. Ewa nayinyeneye wenda abantu nka babiri ariko wenda wabona ufite ku matuza. Ubundi njye muri iyi minsi ndi mu kantu k'agatije, niyo mpamvu ako kazi niko nshaka. Ubushomeri ko ufite ku matuza, ubushomeri buriho buravuze ubuhuha, ibyo nibyo nshaka. Rero nkufitiye akazi, ako kazi niko nshaka. Ubushomeri buriho, inzara yaciye ibintu pe. Ubu ndaburara nkajya ukashize iminsi itatu. Inzara ufite n'iki gituza yewa. Ubu se noneho kuri kumbona ucya namaze iminsi natarya ubwiyo mba naryaga. Ayayaya, urabivuga n'ubizi. None rero wowe nkubita akazi ubundi ibindi tubyihaye, kuko ibintu biri aha hanze bimeze nabi kabisa. Akazi karahari nuba uri umuntu ufite gahunda. Akazi uragakora kuko narindi kugenda nshaka abantu nka babiri cyangwa umuntu umwe nyine mbona afite aka kazi, ariko ka babiri njyewe nanagakora ndi umwe, ariko kama amafaranga. Numvishe mbwira ngo uranashonje, nimba unashonje umbwire mbanze mujyane mu karesitora. Ibyo nibyo nshaka, ubundi nkakora akazi kawe meze neza fresh. Ariko turabanza tuvugane ku kazi. Nta kibazo kabisa, tuvugane iby'akazi kuko ushobora kukugaburira wamara guhaga ukavuga ngo akazi ntabwo kigakina. Yego kwa akazi ndagashaka. Rero aho ngaho hahita havamo kubiruka byose. Akanjye akazi rwose ndagashaka n'igisa nka akazi. Uzi ibintu bisabwa? Akazi se keretse ari wowe bimbwiye. Icya mbere ni imbaraga, ndabona wowe uzi. Yego ko keretse nimba atarebye reba to. Icyo nicyo cya mbere. Icya kabiri rero, icya kabiri ni ukukajyamo uzi neza kugiye mu kazi. Umva icyo nshaka ni akazi nkajya. Ubu se n'uruza amabuye ubirebe, njyewe rwose imbaraga ndazifite. Hari ukuntu ujya mu kazi, umushike ndawuhinga, ibiti ndabitema, imifuka ndayiterura cyane rwose. Ibyo ndabyumva. N'imodoka y'amabuye ndayipakira ubumwe rwose. Si akazi ushaka ndagakora. Umva niba tubatuza ngana gutya imodoka ntabwo wayipakira urumwe. Njyewe ugomba gushaka abafana. Uzabaza abantu uzaba bose twirirwana urebe. Njye nta kazi rwose natajya. Abanoza ariko se ko mbwira nta modoka ndabona iri yonyine n'umuntu umwe uyipakira. Wabwirwa abantu barenze batatu. We ntabwo bizirega ibintu, inzara hanze iravuze ubuhuha. Ubu kuva mvutse kugeza ubu ngubu nubwo naramenya ibyo bintu byose. Rero inzara hanze iri kuvuza ubuhuha. Banza ndabyumva inzara. Uzi ko iwacu rurimo rurakinga babiri. Ni iri kukuvugisha nabyumvishe, ariko banza wumve neza. Ujye umenya n'ukuntu uvuga imbere y'aba boss bawe nyine. Ni ukuvuga ngo njyewe ndimo ndagushakira akazi. Yes. Ngo rero niba ngushakira akazi ugabanya ku magambo, ahubwo wowe ibikorwa birivugira, ugatega amatwi noneho wowe icyo ukora ukumva uburyo akazi kari bukorwe. Nta kibazo, ibikorwa biraza kwivugira. Ikintu rero nshaka, hari igikire, umukire, ariko umukire ugira nabi. Ubwo ari umukire nkaba ngiye kumukorera wasanga ari utanga n'amafaranga menshi. Aho mundangireho ndajyayo. Atansiyo utajya kwigira inshuti n'umukire wirengagije ko naguha akazi. Wapi, ngenda genda mubwiye ko nshaka akazi ari wowe unyohereje akampa. Reka da, ibyo ngiye ngungukira hehe? Ngungukira hehe? Ubwo nyine nta memba. Yewe ikintu nshaka kuguha akazi, akazi nshaka kuguha ni diri ikomeye. Diro? Ni gahunda ukagenda ukagenda nyine wihishe ku buryo utamenya n'umuntu uwo ari we. Niyo mpamvu se wambwiye ngo nze nambaye agapfukamunwa. Ibyo ni iby'ibanze. Hari n'ibindi noneho byo gupfuka mu maso hose isura ku buryo atakumenya. Wambaye n'amaga kugira ngo wari waneguje byose ko naje nawe. Ureba mafiya cyane. Wowe rero niwe ushoboye akazi. Byose naje nabipanze. Njyewe wambwiye ngo nginze nambaye agapfukamunwa ngo akazungu nta n'undi naga. Namaze kubona yuko gashoboye. Nta kibazo rwose. Ahubwo ni umukire nshaka kugira ngo uze gushimuta. Oya se kandi ugize ubwoba none aha ngaha utarajya no mu kazi. Kugira ute? Mushimuta. Si amafaranga ushaka se? Wambwiye ko ushonje. Subhanallah. Njyewe cyashe ngiye gushimuta umuntu. Wari bwabone umuntu urya ibyo itavunikiye? Bibaho? Gushimuta. Ndashonje ariko sinshonje yo kujya kwishimuta umuntu. Ukorera 1000 ugakorera 500. Ariko nkaba nacishije mu nzira nziza natagiye muri ibyo bintu. None se ubundi se birimo angahe? Uwo mukire agize ayo mafaranga ataruguhemuka. Ndakubwira ngo wowe korera amafaranga nawe ubeho nk'abandi ukiranga. Ubundi se birimo angahe? Wowe banza winjire neza mu kazi. Wigira ubwoba, banza umbwire ngo njyewe hari umuhungu nakurangiye ariko wambwira neza amafaranga. We bakandi ugiye nimba ugiye weho mbwira amafaranga birimo. Amafaranga mbare ngubwire se wakorera ubundi ntiwakoreraga 500, 1000, 500 cyane rwose. Kandi urabizi kuri iyi minsi ewana ujya mu isoko utwo tukaba zero. So ubizi? Ndabizi pe. Amafaranga yagiye kugwa. Ariko amafaranga agiye kugwa igiciro ngenda ngenda ndebe iniga. Reka mutotarira amafaranga agiye kugwa uburyo uzayakoresha. Wenda nujya ubara ngo ibyo nibyo nshaka. Ngiye kugutotarira amafaranga. Ngiye kuguhemba, sibyo?